Rwa Makanika urabona rushobora gutuma iyi union ishoboka hagati ya M23 Ntabwo Twirwaneho? iby'Abanyamurenge ndi bubigusubiza kuko simbizi pe. Nahitamo kubyibariza umwe muri bo. Kubabazwa n'urupfu rwa Makanika byo, nanjye rwarambabaje. Intwari yose irambabaza kuko yari intwari, kandi burya ubutwari ntaho bujya, na nyirabwo iyo yapfuye arabusiga. Icyo ni nacyo ngira ngo mpumurize Abanyamurenge, mbafate rwose no mu mugongo, mbabwire ngo nibahumure. Iyo urugamba rukomeye ruba rugiye kurangira. Rwigema yarapfuye, Fred Gisa, Inkotanyi zafashe iki gihugu ntiyari akiriho, sibyo? Musa yacyuye Abayisiraheli agwa mu nzira, bageze mu gihugu cy'isezerano atakiriho. Ubwo nibwo butumwa mpaye Abanyamurenge, ngo batuze rwose, bo gusa nibakomere, bashikame, babe abantu b'abagabo, birwaneho nyine nk'uko izina ryabo ribivuga, bange kuba inzirakarengane, bange kuribwa n'imbwa, bange gukandagirwa n'ibintu byose bishobotse, mbese bange kwandavura no kwandagara. Ibyo Tshisekedi yaba abaha byose, numva ngo afite n'abo abiha, ni ubuhemu n'umuvumo.